أي خير تقوم بقولي يا أبو هذا أنا أبغي واحد نبغى توقف لكن أنا ما أقدر يبغى إيشين دلوقتي أقول بيعني أبو كويس يا ليه بتشيش كذي بسالي بابا جدو بسيطة أما بتشيش كذي سوبر نعم ما جاي يا ربي ما بدي نوري لك يا أبو كويس يوم سوبر جدا إيشين ها أنا وقتي سوبر بتشوي بيعني Mwese, mwese, nabati mwuka morali, spiritu, nilipe
还有各个人的婚姻，已经把我家里的事情就不害怕了。내가그때좀이해하고우리딱딱이높이이리딱눌러보고할때바로화장이발전이나고아까보기아니기때문에서뭐막아보고가슴에들이그렇게한번만많이해보지Well,
una musore molto qua, nanna faccio Teresa, non mi canso mai. Ti spiega così, ma se sto di quello per un centro che faccia la prima cara organizzazione della seminario di Gamuri Poroni ero a messaggio era amico passava il messaggio era arrivato a tanti mi fu da più scenda quando scenda mamma ci si tocca mi lo faccio papà mio vediamo anche il comagato io lo dico a tutti io lo dico a tutti io a dire a tutti birebashyaga uhandura benshi ugahumuriza abari bagiye kuduhoka inama zawe zakomeje abendaga kwiheba abacitse intege ukabarema umutima Kizito Mihigo mubyeyi wacu ukaba n'umuvandimwe wacu icyarimwe turagushimira ibyo wadufashije kuri roho ndetse no ku mubiri cyane cyane igikorwa cy'urukundo wadukoreraga kwadufasha kubona ibikoresho ndetse no kubona rimwe na rimwe ikiyindege Kizito wagaburiye abashonji igaburo rya ibite ubwicishe bugufi ndetse n'ubwiyoroshye hari ubwo Kizito yari amasengesho yo gushima Imana iminsi icyenda yabajije abari bahari umwe mu bari bahari arababaza ati icyo wakwifuza ko gusabira undi arababwira ati nitabira nzabitangira uko nitegetse nawe Kizito arababwira ati mpamvu sari kuba umuntu ukurikiza gusa nk'umukristo ubone gusaba kuba padiri kugira ngo uzafashe abantu rero Kizito yari umuntu umanza kwitoza kugira umuntu mbere yo kuza kw'abakristo n'ibigenda kwa kwikiza mu magambo yacu Kizito Mihigo rero nta muntu yabona ijambo amvuga ngo ariko Kizito Mihigo ni ikimenyetso cy'urukundo rw'imana n'imbabazi z'abantu no kubabarira ndagira ngo nsoreze ku magambo ya Kizito bwari ku munsi wa kane w'amasengesho yo gushimira imana yavuze ati nzakwagurira amarembo y'umutima wanjye nzagura urukundo rufitiye nzakwegurira ibitekerezo nzaguha n'inganzo yanjye birangira wacu urahirwa uratujyaniye Kizito Mihigo Kizito Mihigo nyagasenga kwiyereka iteka uruhukire mu mahoro amina Kizito Mihigo rero kumuvuga ntiwamutandukanya n'inganzo ntiwamutandukanya no kuririmbira imana nta n'ubwo wamutandukanya korari uhagarariye korari yatambuka akayibabwira akamenya neza ko bazaba natwe rero umuryango w'abaririmbyi cyane cyane korari Inyange za Mariya Kizito twifatanyije ku tariki 8 z'ukwezi kwa 12 mu guhimbaza isabukuru ya korari yacu Kizito tumusezeyeho bwa nyuma twishimye kandi dukurikiza imbuto nziza yatoraze ariyo urukundo urukundo ngo ruzaturange amwe mu magambo yakunze kutubwira yaravuze ati nimuzajya muba muri batatu mujye muvuga urukundo ndetse n'ubumwe icyo rero nicyo cyifuzo ajyanye kandi natwe umuryango w'abaririmbyi tuzakomeza kumukunda kumushyigikira ndetse no gusubira mu bihangano byiwe adusigiye iby'ubuhanga
mu magambo rero duherukana bwa nyuma yagiye adukundisha Imana turabyuka neza twari abavandimwe bageze muri babiri aratubwira ati murabona nsigaye mpiye indirimbo nyinshi nziza ariko icyo twifuza ni uko izo ndirimbo zajya zinjira mu mutima wanyu rero yifuzaga ko indirimbo twaziririmba ariko zikajya mu mutima wacu rero twarabimenyereye tuzakomeza kuzirikana urwo rukundo n'ubuhanga biri mu ndirimbo ze turababaye ariko turabihanganye tuzi ko natwe umunsi wacu uzagera cyane cyane twebwe abari mu muryango w'abaririmbyi turifuza ko gusenga kwacu kwajya koko kugendana n'amagambo tuvuga mu ndirimbo ni ubutumwa bujya dusigiye ku itariki 8 z'ukwezi kwa 12/2019 nyagasani rero amahirwe yuko ridashira ntambwire iteka aruhukire mu mahoro dufite inshuti abavandimwe bafite byinshi bavuga ariko tubasabye ko kubera umwanya bakihanganira tukaza ko umwanya ikindi cyicaro murakoze kuba mwagaraga umwanya umuhango wo gusengera kuri uyu mwanya tugiye kumusengeraho bwa nyuma mu muhango ugaragaza urukundo twari tumufitiye tukagaragaza kandi ukwemera dufite ko turamusengeraho tuza aho agiye agiye mu biganza by'imana agiye hafi ya kristo ni umuhango dukomeza n'icyizere kuko twizera ko natwe tuzongera kumubona tugasangira nawe umutsindo w'isukari nyagasani twihinga rero kwemera imana yacu kuko ibyo ari byo byose ari imibereho tugiye guhanga mu birori byo gupfa nk'umuvandimwe wa kirisito dusaba imana izamugura afite imbaraga imushyire mu mubare w'abatowe izamukemura igihe cy'urubanza kugira ngo nabara mfite gufatira n'umwenda we wose badatenderezwe ibyishimo bidashira dawe uyu mutagatifu turagushimira abari hano n'abapfuye kuko washatse ko umunyamugendera kizito aba ari wowe watumye dukoranira hano uyu munsi turibuka ko umwana wawe yesu kristo mu rupfu rwe no ku musaraba yababaye cyane kandi kukubera ubuzima bwo gucuruza imbaraga yemeza ko tuzazuka nicyo gituma hamwe n'abatubanjirije bakaba batuzuza muri wowe hamwe n'umubare w'abatagatifu tugusaba duhuje ubuvandimwe Thank you.
kugira kandi tuyobora ko twese tuzazuka ni wo kukwenya maze guha umurambo mu izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Icyubahiro kandi duhaye Kizito umuvandimwe wacu kigaragajwe n'ububani bwewe muri we maze amusengesha kuko adusabira nayo yakirwe n'Imana. Kizito mihigo abamarayika bakujyanye mu ijuru n'urugerero rw'Imana bakwakiye bakugize umurwa mutagatifu wa Yerusalemu. Urugaga rw'abamarayika rukwakiye maze ubone ihirwe ridashira hamwe na Lazaro wahuje amutere. Nyagasani ihirwe ridashira maze iteka ahuje amahoro. Nyagasani ihirwe ridashira Nyagasani we ihirwe ridashira Nyagasani Yesu nawe namwe ushobora byose yabumisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu.